Sinema nyarwanda kuri ubu ngubu imaze gutera imbere. Uwavuga ko uruganda rwa sinema nyarwanda ari rumwe muzikomeje kugenda ruzamuka umunsi ku munsi, ndetse n'abayikora bakagenda binjiza agatubutse ntabwo yaba abeshye. Kuri ubu ngubu uruganda rwa sinema nyarwanda hari bamwe barugize umwuga, abandi bakaba babeshejweho na sinema nyarwanda. Kandi ni mu gihe u Rwanda rumaze igihe gitoya rutangije guteza imbere ibijyanye na filimi nyarwanda, dore ko kera hari hamenyerewe ibijyanye n'amakinamico gusa. Abakurikira sinema nyarwanda rero ntibatana no kwibaza byinshi ku banyarwandakazi bakina filimi nyarwanda, dore ko usanga kenshi baba bakunzwe, ndetse abantu benshi bifuza kumenya byinshi ku mibereho yabo, byinshi ku buzima busanzwe bwa buri munsi, ku buzima butandukanye n'ubwo bakina muri filimi. Rero Kigali Real News akaba ari urubuga rwa mbere rwo mu Rwanda rwiyemeje guteza imbere sinema nyarwanda, ndetse no kuvuga byinshi byerekeye kuri filimi nyarwanda mu rwego rwo gukomeza kuyishyigikira ndetse no kuyifasha kuzamuka. Twabateguriye urutonde rw'abakobwa barindwi bagaragara muri filimi zigiye zitandukanye, abakobwa bakunzwe n'abatari bake. Kuri ubu ngubu rero bibarutse ariko batari bashaka, cyangwa abakobwa bibarutse mbere y'uko abagira abo babana. Uru rutonde rero twarukoze twifashishije ubushakashatsi bugiye butandukanye, ndetse n'amakuru twagiye duhabwa n'inshuti z'aba bakinnyi kazi ba filimi nyarwanda, bigaragara ko babazi neza kandi bafite amakuru ahagije. Uru rutonde rero twarukoze twifashishije ibyo ngibyo tubabwiye haruguru. Ku mwanya wa mbere turasanga Musana Se Laura, kabazwi nka Nikuze muri filimi ya City Maid. Uyu ni umukinnyikazi wa filimi nyarwanda wamamaye mu buryo budasanzwe bitewe n'impano ye ndetse n'uburanga bwe, yaba uko agaragara ndetse bamwe bakamugirira impuhwe bitewe n'inshingano cyangwa role yakinaga muri filimi itambuka kuri televiziyo y'u Rwanda. Kuri ubu ngubu rero Nikuze nawe ni umwe mu bakinnyikazi ba filimi nyarwanda babyaye bakiri abakobwa, ndetse akaba afite n'umwana mukuru, ariko bikaba bitamubuza gukina role nziza ndetse no kugenda akundwa muri sinema nyarwanda. Kandi Nikuze yagiriye n'abana b'abakobwa abagiye bahura n'iki kibazo nk'icyo yahuye nacyo cyo kubyara bakiri abakobwa, uburyo babyitwaramo, dore ko ataheranywe n'agahinda. Kuri ubu ngubu yiteje imbere ndetse akaba akina na sinema nyarwanda, bikaba bimaze kugira aho bimugeza. Ku mwanya wa kabiri turasanga wa Mwizi Nadi, akabazwi cyane muri filimi ya City Maid inyura kuri televiziyo y'u Rwanda. Uyu rero yamenyekanye cyane muri filimi nyarwanda zitandukanye nka Catherine Ndi Umukristo ndetse n'izindi zitandukanye. Yanakunzwe cyane bitewe n'ikimero cye, ndetse bikagenda bimwongerera kwamamara. Akaba nyamara amaze igihe kitari gito yibarutse umwana w'umuhungu uri mu kigero cy'imyaka hagati y'icumi ndetse na cumi n'ibiri. Ubwo rero yabazwaga ku bijyanye n'uburyo yitwaye, cyangwa se ubwo yatangaga uburyo yabayeho nyuma yo kubyara, yavuze ko icya mbere ari ukwiyakira ndetse ko n'ababyeyi be bagiye bamushyigikira, bityo akaba yarabashije gukomeza ubuzima, ndetse akaba hari n'icyo amaze kugeraho. Kuri ubu ngubu rero akaba ari umukobwa witeje imbere, dore ko kuri ubu ngubu afite iduka rikora ibijyanye n'imyenda ya Made in Rwanda. Nawe ni umwe mu bakobwa rero babyaye imbere y'uko bashaka. Ku mwanya wa gatatu turasanga Abazongerero Zinu, yamenyekanye cyane nka Prukeria muri filimi ya Papa Savu. Uyu rero ni umwe mu bakobwa b'abahanga kandi bakunzwe n'abatari bake mu Rwanda. Yamenyekanye cyane muri filimi zitandukanye nka City Maid, The Counselor, Papa Sava ndetse n'izindi. Gusa Papa Sava filimi yakinagamo kuri ubu ngubu ntakigaragaramo, kandi akaba hari n'izindi agenda akina zinyura ku rubuga rwa YouTube. Yurozine kandi ni umwe mu byamamarekazi wibarutse nta mugabo, ndetse akaba afite umwana w'umuhungu uri mu kigero cy'imyaka ine ndetse
hagati y'imyaka 4 cyangwa se 6. Akaba rero kuri ubu ngubu na wari umukobwa witeje imbere ndetse umaze kugira urwego ageraho nyuma yuko yibarutse, mbere yuko ashaka cyangwa akaba yaribarutse nta mugabo afite babana. Akaba yaragiye atanga n'isomo rigiye ritandukanye agira inama abakobwa mu buryo bagenda babyitwaramo bahuye n'ikibazo nk'icyo yahuye nacyo. Ku mwanya wa kane rero turasanga Mukayizera Dajira Neri, akaba yarambamaye cyane ku mazina ya Ketchup. Ni umwe rero mu bakobwa bagezweho muri sinema nyarwanda, akaba yarakinnye muri filimi Ntaheza Hisi, Ebamenya n'izindi. Uyu mukobwa rero kinagaragara nk'umukobwa ukunda amafaranga nga cyane, ndetse n'imiterere yituma yigarura imitima y'abantu benshi. Gusa benshi ntibamenya ko ari umubyeyi w'umwana, umwana uri mu kigero cy'imyaka 3 cyangwa 5. N'umwana rero kuri ubu ngubu umaze gukura. Rero Ketchup nawe ni umwe mu bakobwa bakina filimi nyarwanda bafite abana babyaye imbere yuko bashaka. Nawe ni umwe mu bakobwa rero kuri ubu bakunzwe n'abatari bake bitewe n'impano itangaje afite mu gukina filimi nyarwanda. Ku mwanya wa gatanu turasanga uwo babyeyi Dajiria, akabazwi nka Teta muri filimi ya City Made. Uyu munyarwanda kazi rero yamamaye cyane muri filimi ya City Made itambuka kuri televiziyo y'u Rwanda, ndetse akaba anagaragara muri video zitandukanye z'abahanzi batandukanye nka Jame ya Mico The Best, Ubugenzute ya Niyo Bosco, ndetse n'izindi zigiye zitandukanye. Uyu rero Teta nawe ni umwe mu bakobwa bibarutse mbere yuko bashaka, ndetse akaba afite n'umwana mukuru. Ku mwanya wa gatandatu turasanga Biju. Biju rero ni umukobwa wamamaye cyane muri filimi y'uruhererekane inyura ku rubuga rwa YouTube y'Abamenya, akaba akinamo ari musaza wa Kanimba. Akaba ari umukobwa ugenda ugaragaza imico igiye itandukanye, benshi bavuga ko ari isomo rikomeye ndetse ryiza abatanga muri sosiyete. Amazina ye yitwa rero Munezero Lina, akaba yaravukiye mu mujyi wa Kigali, ndetse kuri ubu nawe akaba ari umwe mu bakinnyikazi ba filimi nyarwanda bibarutse mbere yuko bashakana n'umugabo. Mwibutse ko rero uyu Bijo ni umwe mu bakinnyikazi ba filimi nyarwanda bafite abafana batari bake mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yarwo, bitewe n'ubuhanga ndetse n'imiterere y'abantu benshi bagiye bakunda ku rwego rwo hejuru. Nawe rero icyo nakubwira ni uko yabyaye nawe afite umwana, ndetse umwana mukuru. Ku mwanya wa karindwi rero turasanga Soleil rero ni umugore cyangwa se ni umukobwa ukunzwe n'abanyarwanda batari bakeya, aho akina muri filimi y'uruhererekane inyura ku rubuga rwa YouTube y'Abamenya series. Akaba akina ari umugore wa Kanimba. Nawe rero ni umwe mu bakobwa babyaye imbere yuko abashaka cyangwa ababana n'abagabo. Kuri ubu ngubu rero nawe ni umwe mu bakobwa bakunzwe n'abatari bake, cyane cyane abakunda abakanaba hafi filimi nyarwanda. Ndagushimira cyane rero urutonde twarukoze twifashishije ibinyamakuru bigiye bitandukanye, ndetse na zimwe mu nshuti za hafi z'abakinnyi ba filimi nyarwanda. Akaba ari urutonde twakoze kugira ngo dukomeze duteze imyidagaduro imbere, dunashyigikira filimi nyarwanda, tuyikura ku rwego rumwe tuyishyira ku rundi, ndetse tugakomeza kugenda tubagezaho n'andi makuru agiye atandukanye ku byamamare wakunze muri sinema nyarwanda. Kuduha igitekerezo rero ni ingenzi, ukatubwira icyo wumva utekereza. Ndagushimira cyane rero, ukomeze kugira ibihe byiza, Imana ikomeze ihe imigisha ibikorwa ukora bigiye bitandukanye.